magambo. There are legends of people. Hari abanyabigwi b'abantu. The gift of making music. Bavukanye impano yo gukora umuziki ukaba uwa nyawo. Umve. It can pierce the veil between life and death. Abo bantu iyo bakoze uwo muziki wabo ukaba uwa nyawo, uwo muziki ufite imbaraga zo gutandukanya, ugakuraho ikamba ryatandukanyaga cyangwa se umwenda wahuzaga urupfu n'ubuzima. Ngo n'abanyabigwi babaho kuri iyi si yacu bafite impano yo gukora umuziki ukaba uwa nyawo, ku buryo uwo muziki uba wifitemo ubushobozi bwo gukuraho umwenda ukawuca cyangwa se urukuta rwatandukanyaga ubuzima n'urupfu. Wumve. Conjuring spirits from the past. Ibyo bigatuma iyo miziki yabo ikurura igahamagara imyuka yahahise ikayihuza n'iyahazaza. And the future. In ancient Ireland they were called Philly. Abo bahanzi bameze gutyo mu gihugu cya Irelande kera babitaga ngo ni Philly. Abahanzi bafite impano nk'izo ngizo, yusubiye mu bitabo gasoma usanga abantu bitwaga ba Philly muri Irelande bari abahanzi baririmbaga ibintu, ariko abantu bakavuga ati bano bantu ibintu baririmba n'impano bafite n'uburyo bacurangamo. Uyu si umuziki gusa, ufite n'ibindi bibaraga biwihisha inyuma, bakabona bameze nk'abahanuzi, bakabona rimwe bameze nk'abapfumu, bagasana imitima y'abantu, bakaririmba ibintu bikaba. Mbega bari abahanzi bateye ubwoba, ngo niko babita muri Irelande kera, babitaga ngo ni Philly. In Choctaw Land they call them firekeepers. Muri Choctaw Land bo babitaga ngo ni firekeepers. Aho ngaho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri bya bihe bya kera. Muri Oklahoma hari agace bitaga ngo ni muri Choctaw Land. Bo babitaga ngo ni firekeepers. And in West Africa. No muri West Africa abahanzi nk'abo ngabo sinumva ngo mukunda imiziki yo muri West Africa. Abahanzi nk'abo ngabo muri West Africa they're called griots. Babita griots. Griots mujye musubira no mu bitabo ariko muribe musome mumenye atabahanzi bo muri West Africa byageragaho babita ngo ni ba griots. Babaga bameze bati, babaga ari babahanzi bameze nk'abahanuzi, bameze nk'abapfumu, baririmba ibintu bikaba, baririmba abantu bagakira, baririmba abantu bafite imyuka ikabavamo. Nojye wumva ko hari abahanzi ariko na Dawidi yaririmbaga ngo noneho ngo imyuka mibi yafashe Sawuli, ngo Sawuli ngo imyuka mibi kamuvamo, ngo Sawuli akongera agatuza. Izo mbaraga z'umwuka zari ziri mu muziki n'uyu munota wa none. Umve. Gift can bring healing to their communities. Ati abo bantu bafite impano nk'iyo ngiyo yo gukora imiziki imeze gutyo bazana agakiza ku bantu babo cyangwa se muri community batuyemo cyangwa se community bacurangira. But it also attracts evil. Atariko nanone ku rundi ruhande iyo miziki yabo ifitemo ubushobozi cyangwa se ikurura sekibi. Turashize babahanzi banyu ngiriya miziki yabo ikurura sekibi we. Wumve nuko dutangiye filime yacu. Je wumva nta muntu ujya ungereranya. Filime bayise Sinners ku gasobanuye films.com. Muze mbereke. Dutangiye mu 1932 Clarksdale, Mississippi. Hari yaza